Oya mzee, ça va? Ndakumva mwana mboka. Aya ngo iwanyu ikiro cy'ibishyimbo ajya na Ah, ni amafaranga maganayo. Kangahe? Maganayo, 200. Aha, aha. None se kwebwe ko bihenze? Iwanyu uraheze. Bahenze. Ariko ukoze n'ikindi, muzimuke muziwawe. Gako. Yego, ndakumva. Gakuba washyizemo kanzururu. Ushaka gukata umuziki? Turi abasaza dushobora kuvuga. Aho rero mubwire Abantu b'iwacu buriya bagira urugwiro nayo kubera icyo cyagiye gihurira hano kuri no numva batishimye, ariko ubwo ziri ikintu niba umugabo ndanguye. Yawaye aoma aoma gakuba. Ndakumva, ndakumva. Aho umugabo icupa ja umugabo icupa arawumvishe awumvaga ibintu by'abagabo. Arizane n'ubundi nari nkamazeho. Oya, ntarigwe rizane rimwe ry'umuzigizigi ayishembwishe ngo yumve ukuntu. Kugira ngo se basangiye nawe ntiyasangira n'abagabo. Ariko kera niko byahoze. Buriya twigigire bakoye wa mukobwa wanjye. Nimwakire, nimwakire. Yego yego, ubu ni umugabo rwose. Yego, rwose rwose rwose, mugomba kubikora neza nkabikora ruzungu. Reka twe dupima ruzungu. Oya, nibyo, ariko icyuma nayishyuye umugore muzehe, iki cyuma nayishyuye umugore ntabwo wakinywa. Ahubwo inzoga. Inzoga nyine ntabwo umuzi ko ari ikashi nitungiye. Waratomba yuko wabonye umugore umeze. Yakashi warizi umunsi umwe izankubita ze. Ahubwo ni ukugira ngo nzabone uko njya nkuha ibishyimbo nimara kugera mu rugo utazigera wahagera. Izankubita musaza we, ibintu birakaze. Noneho ubu ngubu sinzi harwana hanze ayagurishije agatama none nayo gatsinze bwawe. Aya murimo warayamaze se? Amaze akaba ari novera yagira ahamamagaye se ahamamagaye akanumva none ego chéri, allô allô, ambaye kazata wokwiki ndaje ndaje aho se muze wagize ngo yewe ntabwo byoroshye. Ariko wagira ngo urimo gushaka guta. Ahubwo ndagitangiye se gutuwa paka yatugo ko ntararimara ngo ndarimara da. Nanjye gashyira umurima ku isi. Aho ko si ibirikiro ii yego amukopye amukopye ndetse. Atuwere. Ewe. Ariko kugira ngo uwasangira nawe ntiyasangira n'umugabo. Siyoze. Buriya. Ariko baye ngiye kugabanya nkaba. Mwiriwe neza. Muri aho. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Mufite umuceri se ko nashakaga nk'ibiro 3? Umuceri tuwufite mwiza cyane rwose wa Pakistan. Nshaka ibiro 3 rero. Okay. Ya, ndabona rwose birimo fresh, ubundi tubibika ruzungu, biba bipimye rwose ntabirenze. Ndakwishyura angahe? Ni 3000. Aha, okay, ngakira ubwo. Sawa, murakoze cyane. Ngomba kujya nyakorera ambe niyumvira n'akazi k'iniyo yayo faranga aba yinjiye nanjye nkisengereramo nta kundi. Ntabwo wamenyera inkuru ya wa mugabo twari kumwe ahantu yera. Wa mugabo se? Nabonye avuga numva ngo agiye kunyara ariko. Ese igihe yagiye kunyara yanyaye amabuye yanyaye iki kugera ubwo atindara? Ewe we. Sinzi ukuntu imeze rwose, ariko wenda wasanga hari akiriyo ari gukora n'ibikomeye. Hey, ariko buriya ntacyo, reka mbe mazemo iri cupa nirishira ndurame irindi, umugabo agura irindi. Ntacyo bitwaye rwose, gusoma inzoga se ko zihari? Hano ngaha ni mutakamo rwose. Rwose kambe ndamwirigiri. Ariko mana yanjye, ishakoshi yanjye igiye! Noneho ndumiwe, mana yanjye, kajya kuri kiriya kabari. Mana yanjye, mwiriwe neza mw'abantu mwe. Isakoshi yanjye barayitwaye, kandi umuntu uyitwaye ni wa muntu nasanze hano hanze, nabonaga yasinze. Ubu koko ninde uyitwaye koko? Umugabo yasize Gusa arire. avuga ko yagiye kwihagarika. Ni ukuri pe, barayitwaye. Mugabo twari kumwe. Barayitwaye kandi hari Mboga se ari bamwe? Hari harimo amafaranga, ni ukuri barayitwaye, kandi nabonaga yasinze. Uwo mugabo sasa? Ni umugabo wari wambaye igipantaro kinini, ufite imisatsi n'isengeri, yambaye n'ikote. Ni ukuri ko Imana umenya ari witwaye. Cyane, njye kukwereka ahantu. Tugende rwose, tugende. Tugende rwose. Nta, ceceka, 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 tugiye gutaha. Ceceka, tugiye gutaha. Ceceka, ceceka, ceceka. Abo mu rugo dore turajya gemanya ada akayira ntabwo kazasibaga. Madamu, madamu, ibiki? Ubu wa mugabo ugenda mu gitondo ukataha iki gihe, kuva mu gitondo cyose uzamuseka. Ubu naguhamagaye telefone zapfuye, ubu ngubu Ahubwo chérie, ntabwo ari bare kure ayoboze ibyo. Dore wa mugabo n'uyu, dore n'uyu, n'uyu. Reka amareti yanjye. Turazagira ukiba. Twameze rwose. Turazagira ukiba. Ahubwo Uyu mugabo yayantwaye. None se madamu, ko ndi kubona uteje intambara mu rugo hano, byagenze? Oya madamu, reka ngusobanurire. Aba bagabo bari bagiye kunywa, aciyeho ndi konsa umwana, arangije ahita antwarira amareti, araje ahita yishikuza ariruka. Kunteranya n'umugore. Kuva mu gitondo yari yagiye, nategereje telefone zapfuye. Urabona ukamara amarete. Umugore wanjye ko dukundana yamuguriye imarete. Amarete. Rwose reka mwihembere, rwose tuve nkwihembe, reka nkwihembe. Rero ibyo bifaranga cyangwa Uranguriraho. urumujura ga. Akira amafaranga rwose, akira. Abonye ntabwo mvura. Akira.